rekamanze ngusuza anu hosu erereye ni Blaze Jacobin angaha netse na DJ Colombe. Colombe meze gutese ni fresh kuri ba he t-shirt yawe no aracyeye ubijamba bakoresheje nabataragura bahite bacya nkawe. Ikintu cyabayeho nuko abantu biriwe bambaza benshi nagerageje gupostinga ahantu hatandukanye bashaka zira t-shirt ariko umuntu uzishaka arabizi gahunda ukuntu imeze ni guhamagara umuntu bita Serge na Maureen. Ndetse akaba numwe muri barwiyemeza mirimo iyo umuntu afite impano nka ziriya barwiyemeza mirimo agomba kwiteza imbere. Aba yari yaniteje imbere ukuvuga ngo iyo atangiye bwa mbere aba afite gahunda. Umuntu ufite gahunda ntago biba byoroshye kabisa. Reka twihute cyane n'akaririmbo noneho duhite tugaruka twakira Rosine neza noneho byimazeyo tunamubaze dore ko turi buge no mu icyo nakwita ama social medias cyangwa se imbuga nkoranyambaga tukarebaho tukamenya byinshi bari bumubaze ndetse hari nibyo batangiye kumubaza kuva kare ari byo nariyo mpamvu navuze cya kintu cya sport abantu benshi bashika kumenya koko niba ari we neza buri araza kutwe cyose araza kubivuga cyose arabivugaho bibiriho turaza nk'umwanya muto abantu bazamagara abo tari ushobokerwe no kohereza umwanya nyine bamubwira icyo bamubaza live kabisa. Reka twihute cyane rero kuri BTN TV turaza mukanya turi kumwe na Rosine bazongere umwe mu bakinnyi beza ba filme twifite hano i Kigali Trezor. Reka twakire umushyitsi Colombe twakirire umushyitsi no munsi ishamba barira dore icyo wahereye. Mwakire gusa ntuvugisha freshes nago bikemewe bya ndi byo gusuzanya nyene nago bikemewe no gusuzanya ama chance. Rosine karibu cyane ni nubwa kenshi tumaze kukwakira ariko kuri no nshuro no kuntu waje wifunze mbabarira tubanze duhere kuri Shoe Game babarira dutangire ku rukweto uri bube wambaye tumenye neza ibijyanye n'urukweto wambaye kubera ko hari ukuntu bigaragara ko abantu benshi badusura kenshi usanga bambaye inkweto zihenze hari uwaje yambaye inkweto y'1500 ariyo ni igihumbi Black Widow ni bamwe mu bakobwa bagiye bazana bakadutungura turabizi inkweto rero ariko reka duhere kuyawe tumenye neza wabona n'amafaranga atari menshi cyane ariko ntutubeshye uvuge range nuvuge ngo nayiguze wenda 50,000 uravuga inkweto yawe ukuntu wenda yitwa niwe izina irifite n'amafaranga wenda hagati ya 50,000 cyangwa se 500 nawe inkweto yanjye ni hahiye n'isanzwe iri hagati ya 20,000 na 30,000 ako ni na keza abantu keza cyane kabisa umuntu ushaka gusa nka Rosine yambaye agakweto nkake nyine ubwo yese yumva igiciro rero Rosine aranayenze wenda Colombe no kumutse katazabasha kuzigura izi nkweto zawe ko bari ganje koko mu Rwanda rwose hano hafi hari wacu reka twitangire Jacobine uze kwibuka kuturebera kuri social media turebe n'ibibazo bagiye abafamwe bamubaza niki reka dutangire Rosine bazongere ni muntu kimwe rusange. Murakoze cyane Blaze, nishimiye kubana hano namwe, nishimiye kubana ego bazongere ni umukinnyi wa filime nyarwanda kapumu yatisite ariko benshi banzi nk'umukinnyi wa filime nyarwanda yego kabisa ibyo biba bintu bivuze ariko ntago bivuze n'ibindi kuza kubimenya ahantu ahereye kuko abenshi bamuzi nk'umukinnyi wa filime nyarwanda abantu benshi bakumenye cyangwa se aho wagaragaye cyane muri filime ya Papa Sava right yitwa Purukeriya bigenda bivugwa ko wirukanywe cyangwa wavuye mutagikinamo kuri ubu ngubu bihagaze bite nk'uko byavuzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga yego nibyo navuye muri Steamade muri Papa Sava kubera
ibintu bike na bike tutaje twumvikana ariko narakomeje ni hagati ya ya kuri yose cyangwa hagati yawe wenda n'umuyobozi cyangwa se direct okay ubu yabaye wenda zagahunda zo kuba wenda hari ikintu wasabwa gukora kandi atari cyabaye ni iki cyangwa contract cyangwa ibyo wakinagamo byararangiye oya okay cyari kibazo cy'a contract nicyo twumvikanyeho neza biba ngo okay bangwe mu buryo butunguranye actually ntago nana nabikujije cyane darankunguye nanje ariko cyari kibazo cy'a contract nta ngira ngo ntaganiriye neza cyane nabajije mu gihe kitari cyanyaje okay ndumfatanye ibintu byatari aha Lucine look yawe isa nkaho ari nk'iyabaca amaturo bari ukuntu kenshi je ndumbona arukumva aho nina jama ya ukuntu abantu benshi banakubonye batabonye Rosine hasi ukuntu nyina meze neza arukumva ku mana ya mutanaze bashobora guhita bavuga bati bikumva Silas umucamara bari ndavuga barebeye wenda nkambejo look yawe ubona abantu bayakira gute muri rusange okay uretse muri mise ndani yogosheshije nuko nkunda kwambara cyane byo gusa nibyo namuhunze kwambara cyane nkuko zimeze nk'izabasore cyangwa abahungu n'imyenda nyine y'amapantaro isanzwe n'amashati rero byatwara na karakta zanjye kuba ndi fasta cyane ugasanga abantu bambonye mu karakta imeze nk'iy'abatipe ariko ndi umukobwa uzi ariko ubushize uheruka hano ubushize aheruka hano ari umucama yaje mbere n'ugeba kijama kabisa ngira ngo niwo munsi nanjye nkubonye uri umucama ariko uno munsi no wagarutse mu misi kabisa arikumva kuri skin yawe ahubwo ya hano ho ni danje kabisa baromba ari bide kare hanyuma dozine bazongere ahirira izina ntago nongera kurivuga reka turivuge kenshi kugira ngo n'abantu barimenyere Hakita bazongere kandi nibazongere izo ninka yego ni umunyarwanda kazi bre kandi umunyarwanda umwana nawe n'umunyarwanda icyo nari ndi kubaza wari utubwiye ko nyuma yo kuva muri Papa Sava hari na City Med dukinamo ariko se ubu ngubu Rosine muri sinema hagaze ate nubwo tubize ariko hari ibindi wenda dushobora kuba tutazi nyuma yo kuva muri Papa Sava Rosine nk'umu actress ubu ngubu hagaze ate muri sinema Okay, navuga ni neza. Kuva muri Papa Sava of course, hari abafana banjye benshi babambaza turashaka kugaruka. Si wagize uburyo ukavugana mugasha ku buryo mwishyemura kagaruka. Naho nafite abafana benshi. Ariko nagiye muri navuye muri Stimates mazemo hafi. So ni filime nayo mfite mu bafana benshi cyane. Rero uko navuye muri Papa Sava byari butera icyuho gikomeye wenda iyo mba ntakina muri filime nka City Med igaruka inshuro nyinshi abantu ba nayo babona buri cyumweru noneho ica kuri televiziyo y'igihugu byari bari ikibazo cyane iyo mba ngiye muri za zindi wenda zitajya zica kuri televiziyo y'igihugu cyangwa kenshi abantu babona ariko kubera City Med nta cyuho cyagiyemo abafana bamburiye muri Papa Sava bari bizi ko ndi City Med so bansangamo nanone twari twarakoze filime yitwa Mama ninde twe twashutinze twayikoze 2018 actually nayo yasohotse muri iyi minsi so nayo abafana banjye yarongera bagarura na filime nivuga ngaha n'ubundi ariko nayivuyemo mu kwa kabiri Papa Sava nayivuyemo mu kwa kabiri twese tujye muri karantini so ntago harajyamo icyuho gikomeye cyane biracyameze neza kandi ndabizi ko nta n'icyuho kizazamo navuga ngiye kuri minota ko mpagaze neza kuko abafana banjye nabarangiye aho ndimo ndakora muri neza cyane reka duhite tuhihutira aho hantu hari ukuntu bigaragara ko unahahugiye cyane hari icyo nakwita nka episodes wasoraga mu minsi ishize ibyo navuga ko ari nka nk'ubutumwa hari washakaga gutanga wabyise ha friends ngira ngo kuko zimaze iminsi zidasohoka bihagaze bite ni quarantine yatumye bihagarara bigeze hehe ese ubundi wenda reka tunatangire ku mpamvu ubundi ya story yawe washyizeho cyangwa se ni nka podcast niko nayita wayishyizeho nyine idea yaje gute kuko wanayikinnye kiri no muri Papa Sava wenda ngo ntabwo ari depression wadusobanura ho gakiya kugira abantu banamenya abakunzi bawe bamenye ibyo okay her friends ni ikiganiro kibanda cyane kubona abakobwa babyariye mu rugo okay bitewe iki kiganiro ahantu cyavuye cyo gukora kuganira n'abana b'abakobwa babyariye mu rugo ni ukubera ukuntu abakunzi banjye bagiye bakunda gukora comments nyinshi
kubera interview najyaga nkora abanyamakuru bizi yombaza warabyaye babizi ko mfite umwana bakabimbaza akamaza urugendo rwanjye nkabibasobanurira rero abana bishobo bakobwa byabateye kumbaza babikoze gute ku uyu munsi buzima bwarakomeje ubumeze neza cyane gute tuzika abana bakobwa kenshi bamaze kubyara buzima bwa busubira inyuma amashuri ibintu byose byose mu buzima kabona birasa n'ibyasubira inyuma rero abana bishobo bakajya bambaza ndavuke ngomba gukora iki kintu n'uronka ikigano nkajyangana n'abana b'abakobwa ntago nahise ntekereza ko kigiye kuba ikintu kinini kingana kuriya nabanje gutekereza ngenza nkafata video naravuze ngiye gufata video ndimo mvuga life yanjye kuko abana benshi barampamagaraga bakambwira ndashaka kuzangira inama ndashaka kuzahura nawe tukavugana bamwe none hari n'aba diaspora bakambwira ati se tumpamagaye kuri telefone tuganire nkubwire mbona abana benshi b'abakobwa bakeneye kuganirizwa bihagije uretse n'ababyeyi gusa n'abana batarabyara b'abakobwa basanzwe bajyaga bamagara akambwira ati mbabara ungire inama muri iki kibazo murani ikibazo gikomeye cyane abana b'abakobwa bakeneye kuganirizwa kandi nabo babyariye mu rwego bakeneye kuganirizwa ngiye gufata video ngiye noneho uzaza mpamagara nzaza muharinke we noneho ko ntabona umwanya bose wo guhura nabo ariko nzaza muharinke agende yiyumvire nifata video na telefone ndi muri salo nyishyira kuri YouTube umuntu yajya ambwira nkamuhereza link yajya ambwira ati nshaka kuganira nawe nkamuhereza link yakumva ubuzima bwanjye bigeze none abantu bambwira ati bikure tuganira n'abana benshi batandukanye twumve experience nyinshi zitandukanye nibwo natangiye kujya mpostinga n'abashuti banjye nkabe musanga nkambwira nti mbwira urugendo rwawe n'ukuntu wabyaye noneho mbiposting bakambwira nta kibazo nkabipostinga gutyo ok biranye noneho bibaye ikiganiro nyine noneho nkajya nganira n'abana bakobwa kuko bambwira ati komeza ibyo bintu bikore komeza ibyo bintu bikore biranye bigeze gutyo muri iminsi rero ya karantine impamvu mutuma mubona wenda mu video mashyashya hajemo nyine ikibazo cya karantine guhura nabo kubageraho kandi nyine n'ibibazo bya karantine ntabwo kugenda byoroshye no guhura ntabwo byari byoroshye so ni nayo niyo mpamvu byasaga nkaho bihagaze aho mu minsi mikeya twasengeye korona igihe iragiye tugiye kongera dukore ikiganiro cyongere tuganiriza abana b'abakobwa iki ngiki kibaye bibaye uruhurira nuko Blaise wenda kibashije byari mu bibazo nakiriye abantu bari banditse ku ma social media reka wenda bihite bijyaniye rimwe akivuge hari umuntu yari yanditse ati hari ababona uburyo bwo kuba bakurikirana iyo YouTube iyo ayo ma social media ese urubyiruko rukurikiye BTN TV muri kano kanya abakurikiye ikino kiganiro watereye ubone bwa buryo bwo kugera kuri social media niki wababwira banyuriremo muri make ibyo wakababwiye uko bashobora kwitwara ibyo wakavuze mu kiganiro ubibabwire live okay umwana w'umukobwa wabyariye mu rugo ikintu cya mbere abagomba okay uwenda utwite utangiye guca muri ubwo buzima cyangwa muri iyo life yo kuvuga ngo ese ndi kumwe nande abona umwana yamaze guterwa inda hari igihe umukunzi wamwihakana hari igihe cyangwa famiye ivuga ati utubereye ikigo ry'igenda ava ahangaha sanga uwo mugabo wawe kandi wenda akambwira ngo usanga uwo mugabo wawe umugabo wawe natamukeneye arimo amwihakana akambwira iyo ndi si iyanjye cyangwa atari ready kwakira izo nshingano akambwira igihe ntago ibyo ngibyo ndi muri gahunda yabyo so ugasanga umwana bimubereye ikintu gikomeye ugasanga umwana arandagaye cyangwa bimubereye ikindi kintu mu buzima bwe gishobora no kumwangiriza ubuzima ikintu nabwira umwana w'umukobwa wenda waba urimo uca muri ubuzima cyangwa waba uciyemo ukirwana nabwo no gukomera ukagira intumbero mu buzima bwawe ukavuga uti reka ndwane ino ntambara ni njyewe nabonye kubyarira mu rugo ari nk'ishuri umuntu acamo nk'uko uvuga ngo ngiye kwiga secondaire nyirangiza ngiye university ni ishuri rikomeye kandi umwana w'umukobwa uriciyemo avamo atakimeze nk'uko yari ameze ubuzima bwe burahinduka ikindi agira umurongo agira inshingano nta kintu mu buzima kiryoha nko kugira inshingano kuba uzi ko urimo ukora hari umuntu urimo ukorera cyangwa hari ikintu upanga imbere yawe kugeraho ni ikindi kintu cyongera kugira umutima ukumva urakomeye ukumva umuntu ufite akamaro reka ariko mbyita umwana w'umukobwa urimo uca muri ubuzima nabwira ntihangane ihangane urware n'ibi bigeragezo urimo ihangane umwana umubyare umurere nibyo kuvuga ngo umwana ngo mukuramo inda ukageze n'ibyo yaguhe ndupfanye nayo cyangwa ntibigenze neza nawe ukajya uhora uvuga ati umwana wanjye nishe umwana wanjye hangana ukomere urwane n'ubuzima kuko birarangira ugasubira mu buzima bwawe bwa buri munsi iyo ubaye umunyantwari kandi kudahunga inshingano ni ibintu byiza cyane ukareka kuba ikigwari so abana b'abakobwa mukomere mwihanganire inshingano ubuzima buzahinduka nkuko nanjye bwahindutse ntabwo nanjye bwari bumeze neza ariko byarahindutse bumeze neza so stay strong fight
reka duhite twibuta ari ukuntu abantu bakoze ama comments bambazaga ibyo byose nyuma koko y'ubuzima yabayemo ariko bameze neza Luzine ko bivugwa ko ufite umukenya no mu boyfriend ibyo bintu nibyo kandi ko bishyushye yashyushye ko nguri no kwitegura gatimba ariko nge nange mbonye sport iyo mbonye sport ukora bigaragaza ko ko gahunda ufite gahunda tumvise sobanu ko ari ukuntu agatimba buryo ukambaye iyo hano cyane sport rabyumva na Luzine mbabara naho tumara amatsiko kabisa kuko Colombe nawe bashaka gucuranga ho gatoya kugira ngo tunaruhuke bite tugaruka none tujya kuri social media zino no official sinza yo makuru ahantu iminsi yo fite ariko nta hantu bihuriye kwanjye no gukora sport kuko njye ni sport tip no mu buzima busanzwe njye nkora sport umukenya ni boyfriend nagel boyfriend wa ni inshuti yanjye okay yes ni inshuti yanjye nyine inshuti nzi inshuti nziza yes ni inshuti ishobora kuvamo ibintu byose karame inshuti nziza nacyo bitavamo kuko blaze ari manganga okay ni inshuti yanjye ni inshuti yanjye nziza kandi amaze igihe abantu bamfollowingaga 2017 I think ko bashobora guha munsi so ni inshuti yanjye ariko ntago bigeze aho kure ntago byari byagera ngo ntago byari byagera none tuzabimenyeshwa ibikurikira tu niba ari bimwe no kuri pe kuko biragaragara nkaho twahejejwe inyuma ntago turi kumenya neza ariko niba ari inshuti yawe ni byiza kugira inshuti ni byiza cyane reka dutegereze turebe reka duha akanya DJ Colombe abantu banze bari akazi kigatoya tugaruke mwibutse ko ari The Play kuri BTM TV ni Blaise Jacobin na DJ Colombe turi kumwe na Luzine umwe mu bahanzi ndetse akaba n'umukinnyi wa filime turaza no kuri hip hop by the way nibwo duhita tugaruka nk'umuraperi kazi n'umuraperi reka tugende kwa Rosine Rosine turekane na sinema kwanza ni ibintu by'umukunzi nabyo rwo bitubwiye twabyumvise reka none twikire so utabyemere neza ndabisengera bimere neza wowe nawe byemere nabyemeye huma reka tujye ku kintu cya muzika idea ya hip hop yaje gute muri wowe idea hip hop cyari wahisemo nyine gukora mu gihe abandi bari bari muri za R&B bari kuri imba za gakondo mu bacyusa abandi bose ubeta bicamo hip hop nkunda hip hop nkunda hip hop rero mba ikintu ukunda iyo ugize amahirwe ugomba wakora so nakundaga hip hop kuva kera rero ndavuga ntago nzi niba nzi no guhogoza nkunda hip hop niyo njyana nkunda ni nabo baririmbye urebye nkunda cyane aho ngaho niba agiye gukunda injyana hip hop akaba ari umuraperi kazi akaba ari ukina sinema uri muri sinema ese kudaherutse kuririmba uracyabirimo cyangwa wabanje gukora bimwe cyangwa nabyo wabonye utabishobora avuga ati ibintu sinabishobora kikubanza gukora sinema okay ni bya bindi n'undi cyashoboza dufite muri iminsi karantini njya gutangira hari indirimbo yanjye yitwa mama yari igiye gusohoka na amashusho yayo twe tuyagezemo hagati karantini ije ihita byose bihagarika ariko indirimbo yararangije n'ubu ndakibazanye sohobe ubundi nayo video nzayisohora ukwayo biracyari ibibazo birimo nibaza ariko indirimbo irahari ahubwo kuko mu kwa mbere nibwo nasohoye stay so mu kwa kabiri urumva nibwo nandi mu maze gutegura iyo ngiye kurangiza kwitegura hazatazamo ikibazo cya karantine nta nawe n'urujya njya kuri studio n'umutekano kandi w'umuntu mugiye guhura ntabwo wari wizewe ndavuga nti yes nawe ngomba gutegereza niyo mpamvu rero ariko ibi birangira ayibazaniye aya ugaruka muri rap yawe neza akunda hip hop bigaragara ko ari n'umufani wayo ni ihe ndirimbo ukunda mu ndirimbo za hip hop nyinshi wumvise ndetse ukanatubwira n'umuhanzi wemera kabisa umuraperi hano mu Rwanda uvuga uti reba ndakwemera flow zawe iki byose okay nkikunda bikinye inspira cyane bya hip hop nakundaga Jay Paul nakundaga Tuff Gang nakundaga Tuff Gang cyane rero okay bigenda bisa nibigabanyuka gashye ariko njye inkunda injyana cyane rero umuraperi n'undi nemera ni Tuff Gang ndetse ko n'abandi dufite baba hip hop hano mu Rwanda nkunda Tuff Gang ndaba Jay Paul bakunda kabisa reka turakaririmbo kamwe
Okay, first of all, I'm gonna spoil. Ubundi ari n'utundi duce tw'abakobwa nkora hakora n'intuza na abs. Yes. Nuko ra sport baje bakora sport ikindi banwa amazi menshi. Yewe nwa amazi menshi ikindi nkora sport. Nwa nwa hari kintu singe kunza. Nk'ebyiri wenda cyangwa ibiri n'igice. Ngo amazi ngewe cyane. Igikoma nyiho rero man. Kiba kirimo amazi se. Aya uri kumbeshya. Komeza. Reka noneho twihute cyane. Noneho ubanze ubwire ugire ikintu bisabira abanyarwanda muri rusange n'abakunzi bawe ndetse unabasezera. Okay, ikintu nabasaba first of all kambashimire uburyo mugukirana ku mbuga nkoranyambaga uburyo mushimbika kiriya kiganiro cyanjye cya friends birashimisha cyane nubwo ntabona abantu bibabwirira neza ariko uyu niwo mwanya ndabashimira cyane uburyo mukunze ikiganiro cya friends nkabashimira uburyo mumukirana n'uburyo mumubwira ko muhunda ndetse mukundi bihangano byanjye ndabizeza ko nanjye mpari ku bwanyu ntimucike intege kuba wenda mubona hari hamwe navuye mba ndimo mpangira ibindi Braze mfite surprise ikomeye cyane karantini irangiye mfite abafana banjye mwebwe amaso kuri televiziyo amaso kuri televiziyo n'umutima wanyu ngenda hari ku bwa karantini irangira ndabaha ikintu gikomeye cyane kabisa nta kibazo reka dutegereze wabona ari nomination muri Grammy Awards cyangwa se Oscars nawamenya reka dutegereze reka rero mbashimira abantu twabanye kuva ku isaha isa 12 byari byishimo kubana namwe turi kumwe ku munsi w'ejo isaha isa 12 nk'ibisanzwe iteka nagiye ndetse Imana ibahe umugisha ku bw'umwanya wanyu blesser yeah